Yes, turi mu karere ka Muhanga muri Nyamabuye, nyuma yo kumva inkuru mbi y'incamugongo y'uko umunyeshuri yitabye Imana arongowe n'abanyeshuri bagenzi be batanu. Umusekirite wo kuri icyo kigo cy'amashuri yaje gusobanura ko uwo mukobwa abo banyeshuri bari basuye yari kuri visite. Bamaze gusurwa, uwo mukobwa we ntabwo bari bamusuye ababyeyi be. Nyuma yaho nuko baza kumuha 15,000 uko ari batanu bose, nuko baza kuryamana nawe, kandi ngo bari banyweye ya miti yongera imbaraga imwe bita Viagra. Amakuru rero amaze kumenyekana nuko uyu Marie Claire ngo yari umukobwa utwika mu kigo, ari umukobwa ushininga, nuko baza kumuteranyiriza kuko buri muhungu wese ngo yaramuhigiraga kuko yifuzaga kuryamana nawe. Bamuha 15,000 bose ngo baryamane. Bakimara kumusambanya rero niho yitabye Imana. Nyuma yo kumva inkuru mbi rero, ngo uyu mukobwa n'ababyeyi be bari bamizi neza ko ari islay, ngo gusa ntibibwiraga ko yabasha kuryamana n'abahungu batanu. Wenda ngo yaryamana n'umwe, ariko batanu byo ngo ntabwo babyemeraga. Umusekirite waho Jeanne Pomusenyi yasoje agira inama abanyeshuri bose ko badakwiye gushukwa cyangwa se ngo babe bagira iraha cyangwa se irari ry'ibintu, ahubwo banyurwe na duke bafite. Uyu yari King Maris from Gicumbi. Amakuru yacu ni akagaruka. Mwese tubashimira kuba mwabashije gukurikira Eri King Maris. Ciao, murakoze, tuzabonane muri video y'ubutaha.